Igitondo cyiza rero kurikenye BTN TV reka tugusuhuza werereye hose tukubwira ngo igitondo cyiza uyu munsi ni kuwa mbere itariki ebyiri z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2023 aho tugiye kugenda tusuhuzanya tuganira tubwirana amakuru atandukanye hirya no hino tugenda tubwira ibyabaye mu cyumweru cyose kuko tumaze hafi iminsi kwa gatanu kwa gatandatu ku cyumweru kwa mbere morning tutayivuga tutaganira kugira ngo tugende tuganira byinshi bitandukanye. Uyu munsi rero twazindutse kugira ngo tuze kugenda tuvuga byinshi bitandukanye ariko turaza kurebera hamwe politiki, tuze kurebera hamwe ubukungu, tuze kurebera hamwe ubuzima, byose turaza kugenda dutamuka tugenda ducaracara dukwepa kwepa tuguha ijambo nawe ugenda tubwira byinshi bitandukanye. Nagira ngo rero nkubwire ko uyu munsi ni kuwa mbere ejo hari tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 ngira ngo itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 ni ugukunda igihugu, wari umunsi wo gukunda igihugu. Nizere ko mwese iyi tariki muyibuka. Uyu munsi rero turaza kugenda tuganira byinshi bitandukanye ku nsanganyamatsiko turazoganira, turaza kurebera hamwe ese abashoramari mu karere bashobora gufasha akarere kagatera imbere. Turaza kwerekeza mu Ruhango aho abashoramari bageze gutyo bakubaka ibiraro bitandukanye abaturage bishimiye bakavuga ati iteme amateme yubatswe agenda dufasha mu buhahirane. Mu gace kacu ka kabiri turaza kurebera hamwe ikibazo cy'abakozi bo mu rugo, mwe no minsi bafite ibibazo bitandukanye aho bamwe bagenda biba bashebuje badahari abandi bakahemukira abana barira. Turaza rero kugenda tureba ibyo bintu ku buryo butandukanye. Ese birashoboka ko abashoramari mvuga ni baba kireba bari muri karitsiye cyangwa bari mu murenge cyangwa bari mu karere bashobora gufasha gufasha leta mu bikorwa by'iterambere? Ni ikibazo ndi kwibaza. Jeff abitwandikira aho ngaho wenda ni muri politike ariko turaza kugenda turebera hamwe ese abashoramari koko bashobora gufasha umurenge, akagari, umudugudu mu iterambere ry'igihugu. Turaza kunyarukira rero mu Ruhango aho Ndahiro Valence Papi yadukoreye icyegeranyo cyagaragazaga uburyo ki kampani imwe yagiye yubaka ibi amateme yubatse afite agaciro k'amafaranga menshi mu miliyoni. Ukibaza ese abashoramari kuki badashobora gufasha igihugu mu iterambere mu buryo uyu mushoramari mugenzi wabo yafashije karere ka Ruhango? Turaza rero kugenda turebera hamwe ahiwanyu ho mubona byagenda gute. Twagiye tubona ahantu hasenyerwa abantu babona mu manegeka, ese babashoramari dufite ntibashobora kugenda bakavuga ati reka dukore imiyoboro y'amazi asenyera abaturage ahubwo bibafashe kubungabunga ya mazi y'abaturage? Turaza rero kurebera hamwe mu Ruhango. Inkuru irivugira, ntabwo twitubuze kwivugira ariko irivugira ikwereka ko byose bishoboka. Ese ni mpamvu ki abandi bayobozi bidashoboka ko bashobora kwikorera ibintu nk'ibyo ngibyo bakaba batabara abaturage bagenzi babo bafite imbaraga nkeya bakaba bafasha igihugu mu bikorwa by'iterambere? Biterwa n'iki ko bamwe babikora abandi ntibabikore? Turaza rero kugenda tusangira ibitekerezo kuri ya nimero musanzwe muzi. Muraza kugenda mudi ibitekerezo se mwebwe iwanyu mubona nta bikorwa bihari bishobora gukorwa na bamwe mu bifite maze umutekano ukagenda usugira ugasagamba? Nta nubwo ari mu ishoramari gusa ni mu mutekano. Ese araho ushobora kubona akabari kari kwangiza umutekano aho ngaho ukagenda ugacejeka bavuga ngo ntibindeba? Ese haraho ushobora kubona umwanda wenda tuvuge ko utari umushoramari ariko ukeneye kuvuga, ukeneye kwerekana aho bitagenda, ukeneye no gufasha igihugu cyawe kugira ngo nawe ube mu bantu bakunda igihugu cyawe? Jeff rero kubanga bw'ibyuma dusimbukana n'inkuru ya Ndahiro Valence Papi aho yasuye akarere ka Ruhango agasura bamwe mu bashoramari bari batangiye gufasha bafashije akarere ka Ruhango mu bikorwa byo kubaka amateme. Ubu iki kirogari buriya amazi yose uko yabangana arabanza akaza agakorozinga hano habanje gucika ubwa mbere aracikagira hasi ku ibumba. Ubu uyu mugezi abaturage iyo bawukubwira nk'aho iyo imvura yaguye urusha mu presiyo Nyabarongo. Ni mu muhango wo kumurikira ubuyobozi abaturage batuye muri uyu murenge wa Kiniraho mu karere ka Ruhango. Ibiraro bisaga 15 byubatswe na kampani ya Abarine Limited ikora akazi k'ubucukuzi bw'umucanga wo mu mazi mu bice bitandukanye.
abaturage akanyamuneza kari kose bacinya kadiho ngo dore ko imyaka yari ibaye myinshi ibijyanye no kunoza imihahiranire byaranze ngo bitewe n'ibiraro byari byarangiritse bityo bigakoma mu nkokora iterambere ry'abaturage muri rusange. Ibyiza by'iri teme kubivuga bwa kera bugacye, uyu muhanda twawunyuragamo n'abana bacu tugiye kwiga tugiye gusenga, ni umwe mu muhanda wahuzaga imirenge ya Kinira ndetse umurenge wa Kinira ndetse na Mwendo ukahuza akagari ka Rukina na Muyunzwe. Abana bacu bari barahagaze kwiga kubera uyu muhanda wari waracitse, abana bacu batabona ahantu bajya. Noneho kwewe na Kiliziya iri twasengeragamo twajyaga tugenda tukagarukira mu nzira haracitse, nta kinyabiziga cyanyuraga, umubyeyi kumujyana bagombaga kumuterura. Ariko ubu by'ibanze nanezerewe ndashimira Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, ibi bintu bakoze gihe sinumva ikintu natanga. Kubw'Imana mbatuye Imana, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Impamvu nshima rino teme, twebwe nk'urubyiruko twigeze kujya gukina match mu Ruhango turi buhagere saa saba, imodoka iza kudutwara imuyunzwe turamanuka dusaha iteme ryacitse, duhamagara ku karere tugize ikibazo cy'iteme. Ati Kinihira nta teme igira. Niyo mpamvu ngiye kubwira abantu batekereje iki kintu. Icyo gihe twahamagaye umuyobozi aratubwira ati mwiyaranje muzenguruke, tuzenguruka dusubira inyuma. Baratwumvira ntibaduteye forufe iteme kuba mwarikoze, tugiye kujya tugera kuri match kare. N'ikindi twakwishimira, nuko icyo gihe tutagize umwaka kuko tutanaguyemo, twaragiye duhita duterura ikombe cya Kagame Cup muri Kinihira turi intore. Dusabe Umukiza Janvier, umuyobozi mukuru w'iyi kampani ya Abarine Limited, aragaruka ku mpamvu nyamukuru yakozwe ku mutima no kubaka bino biraro, dore ko yanatunganyije ku mugezi wa Kiryango ugabanya umurenge wa Mwendo ndetse n'umurenge wa Kinihira, ino mirenge yombi ariyo mu karere ka Ruhango. Igishanga kirimo hagati aha kikaba kibashije kuba kirimo guhingwamo umuceri. Abagenzi bategaga bavuye mu turere dutandukanye kugira ngo bagere kaduha, bajyaga guca mu Ruhango bakamanuka bagaca ku buhanda uyu ni wari ukigendwa, tutanirengagije ko ubwo buhahirane bwari bwahagaze natwe ubwacu gupakira umusaruro wacu hari umucanga akarere kaduhaye ntibyari bindigikunda. Turashimira rero ubuyobozi bw'akarere ibyo byose bwabigizemo uruhare, ariko ibyiza mwaharaniye abaturage bacu ndetse n'ubuyobozi bwite bw'umurenge n'ubw'akarere ni iki cyavuyemo bituma haboneka umusaruro ufatika. Ibi nibyo uwa Mwiza Jeanne dari ku umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinihira ahera ashimira ubuyobozi bw'iyi kampani ya Abarine yabashije gukora ibikorwa remezo biteza imbere umurenge n'abaturage bawutuye muri rusange. Uyu munsi turishimye nkuko dusanzwe mu minsi yacu y'ubuzima indatirwa abahizi za Kinihira, ariko by'umwihariko uyu munsi twishimye ibyishimo by'umwihariko kugira ngo twakire n'indatirwa abahizi muri rusange zibone igikorwa zakoze zifatanyije n'umufatanyabikorwa by'umwihariko cyo kwakira iteme twabonye rya Nyakambu. Hari n'andi menshi cyane agera kuri 13 yubatswe hirya no hino. Bije yabyo ntabwo yajya munsi ya miliyoni 60, ntabwo yajya munsi y'icyo giciro ndimo ndavuga muri rusange, ariko nk'uko tubisanganywe nk'abaturarwanda muri rusange, ariko noneho nk'indatirwa abahizi za Kinihira by'umwihariko zarushijeho kubyumva kwishakamo ibisubizo. Yego, dushora amaboko yacu, dushora ubwenge bwacu, twese hamwe dufatanya n'abafatanyabikorwa, ibikorwa birakorwa. Mbabazi Muhoza Louis, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ruhango, wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango, yashimiye ubuyobozi bw'iyi kampani ku bijyanye n'ibikorwa by'intashyikirwa byakozwe. Tuguye icyangombwa bwa mbere cy'agateganyo cy'umwaka, birumvikana ko ari ukugira ngo na buriya butaka bubashe kubyaza umusaruro. Uyu munsi abaturage bari bafite ubutaka haragira ngo barabona ko umusaruro uvamo uraruta uwavagamo hakirunze mu mucanga, sibyo? Ikindi ngira ngo n'umukuramo w'umucanga mwabonye akazi, hari abawushyize ku muhanda kugira ngo imodoka zize ziwutware. Mwarakoze kandi namwe mwabonye akazi, nizere ko mubyishimiye, sibyo? Nta washidikanya ko kiriya kiraro kizagira gifite umumaro kandi aho kivanye abaturage n'urujya n'uruza naho harazwi. So twongere tubashimire, dushimire Janvier, tumushimire ku buryo bikorwa, dufatanye ibikorwa mwiza, tumushimire rwose ubuyobozi bw'akarere,
umuyobozi w'akarere muramuzi yitwa nde Habarurema Valence umuyobozi w'akarere ya Antuma hano yambwiye ngo ni mpagera icyambere cyo mbashimire mwebwe mwabaye umufatanyikorwa mwiza wa Janvier kugira ngo agere kubyagezeho Nibirori byitabiriwe n'abahanzi batandukanye barimo Eric Senderi ndetse na Papa Cyangwe bifatanyije n'abaturage mu kwishimira ibyiza byagezweho muri uyu murenge Dusaba Umukiza Janvier avuga ko iki gikorwa ari igikorwa kizakomeza gukorwa dore ko hari n'ibindi biraro ku bufatanye n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kinihira bigiye kubakwa ibijyanye no kunoza imihahiranire ndetse n'iterambere muri uyu murenge wa Kinihira bikarushaho kwihuta ni ibikorwa bizakomeza kubera ko mu by'ukuri mu gihe imvura igwa imihanda ntiyabura kwangirika Usibye kuba Abarine Limited yarabashije gukora bino bikorwa by'inashyikirwa byo kubaka ibikorwa remezo by'ibiraro bigera muri 15 kuri ubu ngubu abaturage barabyinira ku rukoma kuko abasaga 200 bahabwa amafaranga umunsi ku munsi n'iyi kampani bitewe n'akazi bahawe uko kwinura uyu mucanga BTN TV mu murenge wa Kinihira mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda Ndinda Hiro Valensi papi Ibi ni urugero bikwereka ko byose bishoboka abashoramari bashyize hamwe bashobora kuyubakira igihugu wowe ufite wenda ubushobozi buke ushobora kubaka umudugudu ushobora kubaka akagari ushobora kubaka n'isibo ushobora kuvuga atari amazi yangiritse mu isibo wenda rusange muvomera mu mwese kwavuga tereka tuze gufatikanya kuza gushaka uburyo ki aya mazi ashobora kongera gusubirana nuvuga ngo uhera ku kintu gitoya nuvuga ngo wenda ushobora no guhera ku isuku ushobora kwicara mu kavuga atari ko tujya tubona umudugudu wacu ufite umwanda nta buryo twabigenda twakora ku buryo ki abadamu azinduka bakura nibura mu gitondo akora agashya no kuvuga ngo gufata ibintu bikomeye cyane ukabanga ngiye kuzubaka wenda amateme nkanga mu Ruhango bubatse nibintu bidashoboka ariko bishoboka ko ushobora kubaka isuku ushobora gucunga umutekano mu kagarutimu cyangwa mu dugudu tuyimo none ukiyubakira igihugu bitewe n'uryo gikunda no kuvuga ngo urugero ruragaragara nga mu Ruhango abangabo batse amateme agaragara ariko amateme ni ubushobozi bafite wowe se nta kindi kintu ushobora gukora kugira ngo wiyubakire igihugu wowe nta kindi ushobora gukora kugira ngo nibura abo muturanye bakubonemo umuntu nyamuntu wowe se nta kintu ushobora gukora kugira ngo yasuku twirirwa tuvuga hanga dutumira umujyi wa Kigali ukavuga isuku ukavuga umutekano ukavuga iki none nawe ubigire mu ruhare niki kibakoma mu nkokora kugira ngo ibiye byakorwa nkuko abanga bashora mari mu Ruhango bafashije akarere ka Ruhango bakubaka amateme bigatuma Ruhango nyine iba Ruhango cyeye uretse ko nubundi haza mu tundi tubaza ariko urabona ko hariya nibura tuvuga ngo Ruhango biriya twavuga kuri Ruhango abantu bicanye abantu bagize gute bigaragara ko hari nabandi bantu bashobora kwibakira igihugu nubwo bimeze gutyo nubwo hari umutekano muke nubwo hari mwiki ariko hari abagabo bakeneye iterambere hari mu karere ka Ruhango wahutuye ubona umutekano uhungabana ugatuza wahutuye ubona umwanda uraho ngaho ugatuza ese kubaka igihugu bisaba ibya mirenge ntabwo bisaba ibya mirenge no kuvuga ngo haryo utambutse hari umuntu uri guhungabanya umutekano byaroroshye ufite smartphone ifoto urubuga tuyimuntu ari guhungabanya umutekano ahantu manutse amazi ari kumeneka hamagara ababijijwe babwira ati amazi ari kumeneka kuko ni ubukungu bw'igihugu ni umutungo w'igihugu twese dusangiye ni ukuvuga rero ngo iyo wamaze gutekereza kumenya ibintu nka biriya akavuga ati ariko hari icyo ngomba igihugu cyambyaye hari umusanzu wanjye ngomba gutanga kugira ngo igihugu cyanjye cyambyaye kigumeze kigira iterambere ki iterambere rirangajwe igihugu kirangaje imbere nyose ni kangahe utambuka ahantu hari umutekano mu cyo ugitambukira ukigendera ni kangahe utambuka amazi ari kumeneka ukitambukira ukigendera ni kangahe utambuka ubona abasinzi bari gukubitana amacupa ngo mu muhanda ugatambuka ukigendera burya rya cupa rishobora kukugwaho wowe wigenderaga kandi wowe nta kibazo rufite gihamagana inzego z'umutekano zibwira ati hangari rero hari akabari gashobora guteza umutekano mu cyangaha abantu bakaba bahabwa
ariko abanyarwanda twese twabaye ntiteranya twese tubaye ntiteranya iyo wasanga cyabaye amatongo reba ibikorwa biri mu mudugudu wawe mwisibo yawe nibure ibikintu wakora nimba mudugudu wabimwe birahure uyo wakwiprenye ubujye ariko ngiye buriya birabirahure nabisubizamo nimba havuyimwe karo mudugudu wanyuri mwikaro ubujye ariko iyi karo kucyavuyimo ntizatuma nandi makara sinyuka hari igura ngahe kugira ngo ibyo mu biragenda gute ngiye mu binshyiraho mbikore ko n'uburyo bwo kubaka igihugu uburyo bwo kubaka igihugu uburyo bwo gukunda igihugu ejo ari tariki yo gukunda igihugu wowe ukunda igihugu binyuje mu zihinzira aho ngaho nubona nyine ukitambukira ukavuga ati ibindi bindiba ariko burya iyo umutekano wabaye ikibazo nawe kugira ingaruka iyi suku yabaye ngiye yahutuye bikugiraho ingaruka mu buryo umwe cyangwa ubundi abana bararwara nawe ushobora kurwara aho rero niho wagombye kwirinda ukamenya ko igihugu burya nawe gifiteho umusanzu wawe hari umusanzu ugomba gutanga ku gihugu cyawe ibyo wamaze kubimenya gitifu nta guca intege mudugudu nta guca intege kuko urimo urubaka igihugu cyawe yewe na meya nta guca intege kuko urubaka igihugu cyawe ariko nabwo ntubikora ugira ngo ugire ngo ukorumpe izanzego z'ubutegetsi hari abikora wenda akazana nk'ishoramari yamara kuzana nk'ishoramari akaba aribwo buryo ageze bwo gukoroniza ba bayobozi b'umurenge abayobozi b'akagari kuko ngo ari umuterankunga amasoko yose aje akaba ari ushobora kuyahabwa kuko yamaze kwiprenya yamaze kwigaragaza yego nabyo byaba byiza kubona inyungu kuko nanjye ntanga isoko ntanga amasoko ntabwo nagutambuka nzi ko hari ibyiza ukorera igihugu ariko bigira iturufu bigira iturufu ngo ubye muzakora ibi ngibi mfite target yo kuzabona biriya rimwe na rimwe rero hari igihe tubabwira ibintu ukagira ngo ntibishoboka ariko murabona ko mu ruhango byashobotse wowe aho utuye wowe uri kureba televiziyo wowe wazindutse mu gitondo uri gukwakwanya ujya ku kazi aho utuye bakwibukira kuki wowe gitifu w'umurenge wowe gitifu w'akagari umaze imyaka itandatu aho ngaho umaze imyaka irindwi aho ngaho umaze imyaka ine aho ngaho ese nukora mitasiyo na mugenzi wawe bazakwibukira kuki wowe mudugudu urya mudugudu ntiyimuka umaze imyaka itanu uyobora umudugudu ariko nta n'igiti wateye bazakwibukira babwiye ati iki giti cyo munsi y'umunyinya ni mudugudu wagiteye nabyo bazakwibukira no kujya gusenya utujagari no kujya kurya bya ruswa no kujya kwigira uwahatari no kujya gusambanya abagore b'abandi kubaka igihugu bituruka mu bintu byinshi bitandukanye kuko ni ukuvuga ngo iyo wicaye ahantu ujye utekereza ikintu bazakwibukiraho n'uhava hari umuntu uva ahantu akamera nk'utarigeze ahagera swate mudugudu swate gitifu swate meya swate uko inzego zikurikirana n'umukuru w'igihugu ejo bundi yarabivuze ntabwo akambara amakaruvate gusa akumva ko ari ko gutegeka ejo bundi mu ndahiro ari kurahiza abantu ariko siko byakagenze wagombye kugira umutima nama uvuga ati ngewe ndi mudugudu burya n'amafaranga ukoresha saa yawe nayo abaturage nibura wakiha umuhigo wo kuvuga ati uyu muhanda twawukora wose ariko reka dukore iki gice kigera ahangaha ubutaha tuzasubukure tugera ahangaha mu mihigo yawe uvuga ngo kuyobora ubundi biba mu maraso y'umuntu tuzibwire ko kuyobora uzabona umuyobozi wenda runaka ari kuyobora nawe wishyiremo ko ushobora kuyobora oya biba mu maraso y'umuntu no gupanga ibintu wenda runaka biba mu maraso y'umuntu si abashoramari dufite wenda nawe abantu b'abacuruzi baba barahunga muri karitsiye nakubwiye ko mu mudugudu ushobora kugira ibyo ukora bitewe n'ubushobozi ufite mu isibo ushobora kugira ibyo ukora bitewe n'ubushobozi ufite ese wowe ucuruza ahantu runaka
uretse ukubona wicaye mu iduka gusa ni utajya kumuganda umari y'icyahantu tuye nuko uzugacuruza gusukicara muri botiki ukajunja amakamera nyamuzunzi kuteje amafaranga cyangwa hari icyo wagumye gufasha abaturage baraho ngaho kuko ufite ibyubarusha suwate mu muganda suwate mu isuku suwate gukorupa umudugudu wese uguze nk'isabune ya savori kidu kabwa ati isabune mujye mwikoropesha umudugudu ni inkunga uteye umudugudu wenda ntuwa amafaranga uko harimo barurgi barukanje amazi ariko guriyo isabune mara kwigura ati isabune za gikoropesha umudugudu gura rakrete numara gura rakrete niko gukunda igihugu bundi uvuga ati nyemba hayira rakrete 10 zishobora gukorupa umudugudu nuko bango gufasha mwishora mari ntabwo utangira hari akubira ruhara hirya hari n'ubushobozi ufite tuhatumaze iminsi dufite ikibazo cy'amazi ushobora gutekereza ati ubu ni muki amazi ntabwo ari kumanuka ya myandiri kunukira abaturage reka tugure imikubuzo ya mikubuzo y'ibiti mikubuzi 10 wena mu 20 buri ruhurura imikubuzi 2 buri ruhurura imikubuzi 2 bityo ukagira ku objective yawe cyo ushobora kugenda ukagurira imikubuzi ya 500 n'indi bakuburisha hasi hari mugashaka abagore mukavuga ati abagore bagomba guhera hari ya bagahera hari ya wenda kuwa gatatu cyangwa kuwa kabiri abagore bagahimba igitondo cyabo cy'isuku umujyi wahibye igitondo cy'isuku ariko abagore bo mu mudugudu cyangwa mwisibo bakavuga ati reka duterane dushaka igisubizo kirahanga kuwa kabiri saa 11 tubyuke kwa mutima w'urugo saa 11 nitubyuka turakubura hanga abagabo baze kubyuka basanga twakubuye iyo ni igitekerezo wakora ngo mu mudugudu kandi ukaba ufashije igihugu mu iterambere nke abantu baba mujyi wa Kigali umurenge dufite umuntu ushinzwe isuku n'usaza abakorera isuku nuvuga ngo udushya ubwanyu nimwe mugomba kutuzana mu mudugudu wanyu mukagira ishoramari mu iterambere ry'igihugu cyacu ntabwo bikomeye ese abagore wenda mwisibo runaka bavuze ati uyu munsi ukavuga ati reka tujye kwa Shakira dukomange tujye kwa Inesi dukomange mu gitondo saa 11 dufite imikubuzo muze kubyuka dukubura umuhanda muze kubyuka dukora isuku abagabo baze kubyuka basanga umuhanda uke ariko uraza kuvuga ngo n'uburinganire sijyuwe nini uraza kuzana ibindi bintu by'amafuti biraho ngaho uvuga ngo kubaka igihugu biri mu buryo butandukanye buryo ushobora no kubaka igihugu ubu ngubu ni mu itangira ry'amashuri y'abana uwo kigira ku muhanda ukavuga ati ngiye kugenda nkurikira abana bajya ku ishuri uwo ndabona ari kurangara mu muhanda mufate mugeze ku ishuri yihuta vuba vuba uko nibuka kera muri primaire hari umusaza witwaga Muhirwa Emmanuel ntabwo ari umusaza cyane ubwo ari muri generation nyine z'icyo gihe twebwe aradukurikiraga ku ishuri yakubona kwa kuno umwana baga yicaye mu gihuru yanze kujya ku ishuri agufata kujyana ku ishuri akugira ha gutandika mw'ibinyafu byinshi cyane kagutandika mw'ibinyafu byinshi ntuzongera gutekereza kujya kuguma mu gihuru aho ngaho uva ngo gukunda igihugu mu buryo bwinshi haba kujyana abana ku ishuri haba gukurikirana wenda uburyo abana bari kwiga ku ishuri ni uburyo bwo gukunda igihugu bari iburengera bwaryo abantu bari Nyamasheke abantu bari ku mugonero murahazi ndabona abantu baratwandikira ati turagukurikiye sana ati wa mutambukanyi ntabwo nzi aho hari ariko wenda araza kuza cyangwa azaza ejo ntiwamenya reka no tukubwire ko iki kiganiro tuba tugira ngo dukemure wowe ushobora kugira ngo ntibishoboka birashoboka buryo birashoboka aho utuye buryo birashoboka aho utuye ariko mu gihe hari ushirikiano hari ubwumvikane bishobora kuvuga ngo ugiye gufasha abantu bakajya bavuga ari gushaka kwitaka aziyamamaza zawe imidugudu kandi wifite patriotisme muri wowe ariko watangira kubona utangiye kwikora utuntu nk'utuma buti buriya ari gushaka kwishyamangaza ari kwishyamangaza
Rubara rero ngo gukunda igihugu birimo uburyo bwinshi. Haba mu ishoramari, haba mu burezi, haba mu isuku, haba muri bya bindi byose utekereza. Byose birashoboka. Kuvuga ngo uje utekereza ngo se mari iki si buryanje. Mari iki umudugudu wanje. Aho nuzinduka mu magambo ya makwarenge gusa. Hari abantu muri karitsiye bazinduka mu magambo mu bugambo. Araba mama baraneye kujya gukora. Ntabwo ari mu bugambo bwa susu. Eh bu muharenge gusa. Akaba yarabaye radio mu mudugudu mwisiba aho ngaho. Uvuga ngo uje ubanza utekereza ikintu mari umudugudu wawe. Utekereze ikintu mari isibo yawe, utekereze ikintu umari abantu ruta mu mudugudu cyangwa mwisibo. Abantu bazinuka mu gitondo rwose araba mama wari muri shyushyushyushyushyu gusa. Muri karitsiye akaba bazwi ko ari shyushyushyushyushyu. Dashobora gufata umweyo nibura ngo abwire abandi bagore ati reka dukora akagashyira hamwe. Nibura umudugudu turebe neza n'ujya gutanga akazi uzaduha akazi. Ariko azinuka muri shyushyushyushyu muri mutererwa. Ngo zarwanye ni wuzizi ibisambo ni wubizi abasambanye ni wubazi muri quartier afite ubugambo bwinshi iyo niyo shoramari ryawe se tekereza ni muri umumamuzinu kufite ibigambo byinshi bidafite icyo bikumariye cyangwa uri umupapa uzinukana ubugambo bwinshi muri quartier barakwise kiradiyo Hari uburyo bwinshi ushobora gukora kandi wakora bikakugirira akamaro bikagirira n'igihugu akamaro bikagira na muturanya akamaro None se nta utuye hari ibikorwa by'amajyambere byangiriza abaturage None se urabireba gusugacejeka Uvanga umusanzu wawe ushobora kuba ufite imbaraga nkeya ariko umusanzu wawe ari uwo kuvuga ari kuvuga ariko ibyo uvuze bikaba byakemuka nimero nyungu ari buze ngo ari byo ashaka ko tuganiraho ni 0788 nimba ukurikiye televiziyo 633 4905 nimero yanjye bari kuyinsaba ni 0788 633 4905 ubwo rero ngo hari byinshi ushobora gukora mu gihugu cyawe uburyo bumwe cyangwa ubundi buriya ngiye ukuntu nteye sinshobora kunyura ahantu hari kubangamira abaturage ngo ntambuke nta umugabo ufite amazu hari ayo yavuga ngo ngingo nibasiye amazu ye ntanzu nibasira y'umuntu uvuga ngo iyo uzanye business ibangamira abaturage ni ngiye ibanza kurya mu mutwe hubwo uko ni bwa buryo bwo kubaka igihugu cyacu kuko byabibabaje aho inzego z'umutekano zizaza zigasanga abantu bakubitanye amacupa aho hantu uhatuye wagumye gukumira hakiri kare biragoye ko nge nshobora gutambuka ahantu hari umutekano muke ndahamagaye inzego z'umutekano timuze muri ikibazo kiranga kuko ukije ba bantu baraho ngaho ukije n'abajyaga gufungwa batagifunzwe kubera ko umutekano wakumiriye icya gitarabo ntabwo imyumvire yacu ikaba itandukanye mu kwakira imyumvire no mu kwakira intekerezo bunyuze ahantu hari akabari k'ibigage mu muhanda ibigage n'ibyemewe mu mujyi wa Kigali kabone nubwo byaba byemewe nta muntu wemerewe gucuruza inzoga mu muhanda abantu bafite amacupa bari gukubitana undi ari gucupa kuricamo kamera akarishyira mu mabere ati ngewe bya bitutsi by'amafuti biraho ngaho ejo ngo ndakagira mama gute ari umuntu w'umugore harya wahatambuka ese nuhatambuka umwana wawe akaza kumukubita icupa aho ngaho ese nuhatambuka umugore wawe yatambuka avuye ku kazi bakamukubita icupa cyangwa bakamwambura kubaka igihugu n'uburyo buri muntu wese akoraho mu buryo ashoboye ntabwo bakubwira ngo ugende ubakiteme nka ririya Ndahiro Valence papier dukoreye inkuru
icyo bakubwira nuko utangira amakuru ku gihe ukareba nibibangamye ukabikosora kabone nubwo yaba ari umutegetsi uri gukora nabi ukavuga atari ku uyu mutegetsi arimo arakora nabi kubangama kubangamira abandi nta muntu kamara gitifa ashobora kubangamira ukabwira giti ukabwira meya mudugudu ashobora kubangamira ukabwira kagari n'urwego rumukuri ariko iterambere buri muntu wese yagombye gukoraho undagakoraho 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 twese tukazamukira icyarimo ejo twakoze inkuru yo gutabariza umusaza ari mu ruhango wenda kwicwa n'inzara ejo tuvanga tubonye 180 byuzuye byo gufasha uwo musaza n'umuntu aduha kawunga ati muzamushyire kawunga ajye yikora agakoma mu gitondo abanyarwanda barakundana ahubwo babura aho bahurira kugira ngo bafashanye habura makuru kugira ngo bamuntu amenye ko ababaye isa makuru ni urayajyana amakuru arajyanwa nandi he katwumva uyu muntu bitiye nalo waramutse neza sawa yego ariko ndi mu kiganiro yego umaze amezi angahe muri Kayonza nyandikira message kugira ngo nguhuze n'umunyamakuru wacu uraho ngaho ikayunza nyandikira message kuri telefone uhamagayeho eh noneho kugira ngo tuguhuze n'umunyamakuru wacu uri ikayunza aha urumva ibyo nimwe mu bibazo abaturage bagenda bibaza bavuga twe dukoza amezi runaka tudahembwa abana bari kujya ku ishuri ibyo nabyo uyu mushoramari nawe barakoresheje aba yarahimukiye igihugu kuko yakoresheje abantu ntiyabahimba abana bari kubura ubujya ku ishuri nabyo ni ikibazo nabyo bari ikibazo kuko umuntu yagukoreye bagombye kumuhemba yudafite uryo muhemba uramubwira ati genda nyine nta bushobozi mfite ariko abantu b'ikigari bigira abandi igabo abandi ashaka gutunga umukozi wapi turaza kugera ku gace ka kabiri aho tubona abakozi uburyo batangiye kurikokereza biba abandi bica si ubwa mbere si ubwa kabiri umuntu wambwiye ati ngewe burya gutunga umukozi byarananiye si uko mbuze ibyo muhemba ariko nta mukozi wo kurara mu nzu yanyu turarane mu nzu kabisa hatushobora kurana na cyashyushyu cyashyushyu ni ikinyamaswa cyashyushyu umuntu yarigize umuntu ukarana na shyushyu kabisa ikinyamaswa ishoramari wowe uri kuruta aho ngaho utuye nimero yacu iriho kabisa uraza kugenda dusangiza ubutumwa bwawe ehe uyu aragira ati mwaramutse twebwe Nyagatare turabangamiwe twakoze mu materasi ntitwahembwa mutubarize murakoze tumaze amezi agera kuri atatu tekereza bakoze mu materasi Nyagatare harije Nyagatare si umuyangera umuyange kabisa umuyange araza kuza kubikosora twebwe Nyagatare turabangamiwe twakoze mu materasi ntitwahembwa mutubarize murakoze tumaze amezi atatu tudahembwa umaze amezi atatu tudahembwa reba kabisa ufite abana ufite umugore mwebwe nuko ari mu cyaro we nari mukodesha unakodesha nyinzi yaba yakwirukanye ati we toka pumbafu katwumva uyu nguyu bitiye nalo waramutse ngwindu herereye he ikabuga ubwo ni mu karere ka Gasabo yego harya bari abana batumbura kuri didosi ko ari umwana watomboye nimero tukayamagara nk'iki umuntu umwana w'imyaka 10 yatomboye iki ni nimero yasanzemo muri didosi ntabwo yatomboye ahubwo ubwo arinjiye mu muntu uze wo gutombora kuko iyo batomboye niba kuyamagara ahubwo ati ngwino ufate ibihembo byawe
ubwo ntabwo yatombye ahubwo ari yinjiye muri gahunda yo gutombora none se tuvuye ku by'umwana yego none ko amazi tuzengereje imihanda ikoze nabi muri butanga muntu mu karere ka Gasabo amazi nahagana he ubwo ngubwo ni muwe murenge ubwo ngubwo musatirindirira hano mu murenge uyu murenge umurenge witwa nguki Masaka umurenge wa Masaka uyoborwa n'umugabo witwa itwa Ndera yavuye ikinyinya ahubwo ikintu rero yadufasha muzaze muhate baba telefone irazimye ariko ubu ngubwo Jeff ashyiriho telefone yanjye 0788634905 mu murenge wa Butangampundu aho mudugudu wa Butangampundu bavuga ko amazi barengereje mu murenge wa Masaka uraza guhamagara kuri 0788634905 kugira ngo dusangire ibitekerezo uyu nguyu yarahamagaye avuga ati twebwe mu mudugudu wa Butangampundu mu kagari nako mu murenge wa Masaka hari ikibazo cy'amazi ari kudusenyera babashora mari nakubwiraga aho sabuze abantu babagabo nibura babakire nk'icumi bakikusanya bakavuga ati ariko ibi bintu ntibikweye dufashe bagenzi bacu katwita uyu nguyu bitiye nalo yego garamutse neza Kayonza ano murenge wa Rukara murenge wa Rukara ndakubakurikirana cyane yego kunda kudukurikira cyane ntabwo ari kudukurikirana nkunda kubakurikira cyane yego ibiganiro muduha mu gitondo na batifaza ari byiza n'abayobozi kenshi bakunda kugenda batubanga mbere batumva ibibazo neza niba hazabaho ubuvugizi mukadukora ubuvugizi ku buryo umuntu amenya inshingano ze yego uburyo abasha kubaza inshingano ze nk'uko azikora ahubwo hari ahantu henshi usanga serivisi ntibayikore ugasanga hashize ukwezi ugasanga hashize amezi abiri ukibaza ko umuntu ariho kwisiko azamura igihugu akemura abaturage ibibazo bafite ni gute umuntu yicara ahantu muri biro akaba arimo ariko akaba atubahiriza wenda icyo bamuhereye akazi ngo agikore kandi genda bitanagoye yego kuki se mwe mutabivuga iyo mubivuze barabasimbukana tubivuge nimba ari gitifu kagari waguhimukiye bivuga ku murenge urabona mu kanya avuga ati umuyobozi w'akagari nakubanga mubwire nako aho umudugudu aho uwo kagari ariko iyo igeze kwa kagari umudugudu atari uko heje bavuga ati wa kintu kinze gusubira inyuma kandi ugasubira inyuma ugiye gusubira ku muntu wundi utavuze gukemura ikibazo ngo wigize uwahatari batavuga ngo wigize uwahatari ubigize igikenye ngo urashaka kwigira uwahatari nimero yanjye ntuyifite nimero yanjye ntabwo uyifite se si uhamagayeho perezida arababwira ko ni nko gutokora ifuku ababwira abantu batumva turaje ku isonga ariko kamusonga ari wowe ntibashaka kumureba mu maso baramuhunga bamukwepa kwepa kubera ko uragenda ukajya gusaba umuntu serivisi ntagenda agiye gusaba umuntu serivisi yego umuyobozi w'akagari ngezeyo ndamubwira ati rero hano ngiye kwivungiye kuvuza umwana nsangije n'abahabyanditse nabi ntabwo agera iri ku kibazo cy'amavuko twavanye gahini yego akambwira ati nuko bimeze nkavuga ati umwana kandi wamubyaye nka mwikizina nkakubwira ati izina rye ni gutya ni gutya yitwa wowe ukamubwira ngo rimeze gutya ubwo hagati aho ngo ndabigirana kumvurira ababyanze ko ku ifishi ryanditse ko ryanditse ku cyiciro yarabyanze icyo gihe rwose nakotorera sosiyete ndavuga so inshingano z'umuntu azazimenya bigenze ko muri iyo nshingano hari igihe bagushyira mu nshingano wagombye kuba atari uri ukaba wibereye nko mu nka ukaba wibereye nko kujya kuragira inkwavu kayo yibere nko kujya kuragira inkoko kujya korora inkoko none bakaguha inshingano udashoboye nyine kubera gushaka amafaranga gusa ariko bitakurimo ukaba uri nka gitifu akagara ariko wagombye kujya kwiragirira amatungo hiryo ngiye ukaba uri nka mudugudu ariko wagombye kuba wibereye mu bintu byo gusiza ibibanza wenda
yo kubyusiza ibibanza gusa nta kindi kindi we nagarutse inyuma gato kuri ya nguru umwe muri uyu musaza urawishwe n'inzara wabishwe n'inzara yego numva kumuvanga afite abana za Kigali afite abana za Bugesera ukibaza ese koko umubyeyi wenda nko mu myemerere abantu bafite imyemerere itandukanye yego bigaragara ko kenshi Imana yagiye ivuga ko tugomba kwiba ikavuga iti mwubahe n'ababyeyi banyu ubundi mu itegeko ryacu wubahe so na nyoko muri bibiliya yacu ntagatifu ni yera kubaha Imana nta wundi muntu ukwiye kubaha nyine birenze ugomba kubanza kumenya ngo umubyeyi wanjye yariye yanyweye isi yarahindutse ga Kigali yarimo atakawunga n'umuceri isi yarwaye bwacya ngeba ntekeza akavuga ati uyu muntu afite imyumvire imeze abafite icyana ntabwo ari umwana ni icyana icyana magaki kiba ari icyana Latifa muri yari mu bindi bintu ari gukora ariko burya ngiye wakazi mba nagakoze kose nta kibazo urakoze cyane ni ukudukurikira ntabwo ari kudukurikirana ngiye ngukosora buri gihe kudukurikirana wapi wapi ni ukujya aho tugiye kudukurikirana burya kabisa reka tugushimire cyane aha urumva rero rimwe na rimwe hari igihe umutegetsi yigira uwa hatari akaba ari muri karitsiye ngo arigize uwa hatari adashobora kuvugirwamo adashobora gukora ibyo agomba gukora adashobora nuba ngo mwishoramari mu iterambere ry'igihugu cyacu bari abantu bakabuga rega n'uriya musaza twavugaga aho ngaho uyu nguyu yatugaruyeho inzara igiye kwica afite abana Kigali na ngo nahehe ariko se turebe nimba abana baramunaniye inzara imwice ese inzara ni imwica twebwe burya hari ibintu Imana izatubaza nitugera mu ijuru izatubaza ibyo twumvishe ibyo twabonye utagize icyo dukoraho ibyo twumvise n'ibyo twabonye tugira ibyo tugikoraho byaba ari ishyano rero utuye ahantu ukabona amazi agiye kujyana abantu yamaze agiye kujyana abantu ufite ubushobozi bwo kuba waca umuhanda aho ngaho turi kuvuga mu iterambere ry'igihugu ariko ntukore ibishoboka kugira ngo bibe byagenda uko biri aho niho ureba rimwe na rimwe ugasanga hari ibibazo bitubamo hari ibibazo twitera hari ibibazo duterwa n'abaturanyi hari ibibazo buri gihe byagombye gukemurwa natwe tutiriwe kwitabaza leta hariya ku gisozi twakoze inkuru Remi yakoze inkuru bigaragara kuri amushoramari nawe yayoboye abantu hamaze pyungiye nta mushoramari ukuri mu buryo niwe ushaka gutura wenyine uvuga ngo tuba dukeneye abantu b'abagabo bavuga ati ibi bintu ntibikwiye yandirimbo yasindiri tuvuga ngo ibidakwiriye n'imbibona nzabivuga kuko ibyo u Rwanda rwagezeho nta wabisenya ndiba wi niyo ndirimbo tuba dushaka kuririmba tukayiririmba na twese tugaguruka ariko biturimo apana kuza kuyiririmba gusa by'umuhwarenge gusa urakurema ngo ibidakwiriye n'imbibona nzabivuga uri umuyobozi w'umurenge w'igisambo cyangwa uri umuyobozi w'akarere w'igisambo wabonye umuyobozi w'umurenge birukanye ejo bundi muri ngoma wariye amafaranga y'abaturage abarima ibidakwiriye n'imbibona nzabivuga ubivuga gute suri igisambo uri kubyinana bya ruswa mu mfuka ngo urenganye abaturage aho rimwe na rimwe niho kubaka igihugu bikubamo ntabwo byishyiramo bikubamo kubaka igihugu bikubamo kubaka igihugu nta muntu wabikwigisha ni ibintu bikubamo aho zavuga ngo njyewe ngo rwose ngo nkunda igihugu ucyanga ninde se uwanga igihugu ninde burya uwanga igihugu aba yiyanga ni kimwe n'uko wakanga so cyangwa nyoko kuko hari agace kavuga ngo byiduhetse gahora nishya mu ndirimbo yubariza igihugu ngo byiduhetse rero ni igihugu cyacu ngo byiduhetse gahora nishya wenda mushobora no kuba mujye muririmba mutazi ibyo muri kuririmba ngo byiduhetse ni igihugu cyacu nawe ariko ni kumuntu ngo wowe ngo wange igihugu kiba ari igisambo gishaka kurya ibya leta we kuko kizi kugira ivuzi ureka kibanze kigusiga ibyondo mu mugongo uri ha munyamakuru yanga igihugu ariko yanga igihugu gute nawe nyara abanyamakuru nawe bigira basicuri akaba zingari gukunda igihugu ubwo ari kucyangariwe arimo arasiga abantu ibyondo mu mugongo ababeshyera
arimo araharabika kugira ngo igihugu kimukunde ari kuri murabeshya igihugu uwo munyamakuru wagombye kubwira leta bitagenda naho kuza gusiga Jonathan byondo mu mugongo he uyu muntu yanga igihugu uyu muntu nyina yisha abantu nyina ni nyina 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 ni nyina ngafite inyenga bitekereza mu nkiya nyina ariko mwagiye muri reka mukareka kutagira guharabikana aba papa abanyamakuru ngo ari gushaka iterambere ry'igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ushobora guhimukira igihugu yibwira ngo uri kugitabara ntara abanyamakuru nabonye rwose yibasira umuntu akamwibasira akamwibasira aba papa ntabwo uri murubaka igihugu urimo uragisenya mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho niho turebera turi kuvuga wenda mu bashoramari no mu banyamakuru arabasenya igihugu bibwira ngo bari kucyubaka nurese iyo ugiye kuri Twitter ukaya kuvuga ibintu bitari byo wagombye kuvuga ibiri byo n'uburi gusenya igihugu iyo ugiye kuri mikoro nk'iza BTN ukaza kuvuga ibitari byo n'uburi gusenya igihugu uri kucyubaka kuko uri muri ayo byinzego ntizishobora kumenya aho ikibazo kiri nta kibazo n'inkundi igihugu abantu bakundi igihugu zikurusha abandi n'ibandi nta muntu ukunda igihugu kurusha undi igihugu nakubwiye ko hari agace kavuga ngo byiduhetse gahura n'ishya ngo byiduhetse n'igihugu cyacu sinzi nimba abantu baririmba imwe nasiyonali indirimbo yubahiriza igihugu bumva amagambo ari mu ndirimbo yubahiriza igihugu sinzi nimba n'abantu bakuru baririmba imwe nasiyonali bumva amagambo ari mu ndirimbo yubahiriza igihugu ariko wajya kumva umuntu nka ngiye nkunda igihugu kurusha abandi ukunda igihugu kurusha abandi se wakoze iki wakoze iki ngo byiduhetse gahura n'icya aho rero niho abashoramari mwagombye kunga umurunga mukiyubakira igihugu mutagize aho mureba ku ruhande cyangwa imbere cyangwa inyuma hirya aho ngaho burya uzatinya umuntu uvuga ngo uyu muntu arwanya igihugu niba arwanya igihugu cyangwa urwanya abantu nta muntu urwanya igihugu ushobora kurwanya umuntu ariko ntabwo warwanya igihugu ngo ugishobore ushobora kurwanya leta ushobora kurwanya iki ariko nta muntu urwanya igihugu yumvuga umujyi muyikosora nta muntu ngo yanga igihugu ashobora kuba yanga wowe ariko atanga igihugu igihugu se wacyaho ukakigira gute reka rero kubabwa ibyuma dutumike tugaruke mu kanya twigarukira ku kibazo cy'abakozi bo mu rugo nabo batangiye kurikokereza barikokereje aho butakikera abakozi bo mu rugo bakoze ibintu aha nakunyarukira ubutumwa bwinshi yambwiye ati mutambukanye yagiye he Latifa arahari ariko ubu ngubu ntabwo turi kumwe BTN alo yego waramutse ariko ntabwo bitaba ngo yi kuri telefone urava ngo alo yego zamura ijwi ryawe cyane utuye Nyagatare ahantu hakozwe amaterasi banze kubishyura bamaze amezi atatu batabishyura nyono wowe urumwe mu bayobozi baho urumwe mu bayobozi baho cyangwa uri umukozi ku buryo amara amezi atatu se batabwiye ngo nibakosore kubera icyo atasohotse kubera icyo adasohoka kanze mu kanya ndabatumaho umuyange Jean Baptiste hari umunyamakuru wacu ndaza kubatumaho sawa urakoze cyane rero turi kumwe na groupe scolaire APR Rugunga kabisa niba ushaka kujyana umwana mu mashuri akiga mvuga ati mfite ubwenge bwinshi hari umuhanzi yigeze avuga ati njyewe nimba umugabo nawe ngaho rero kuri APR Rugunga ngaho waba rero wifuza ishuri ryiza waganisha mu mwana wawe gana groupe scolaire APR Rugunga ibafitiye ibiryo ibyiciro byose uyanditse byikiro byose ni byikiro byose gardienne primaire secondaire iri shuri ryashyizweho amavugurura muri ibi bikurikira administration nshya irimo umuyobozi ariwe directeur umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo ariwe dos abarimu bashya
laboratoire nshya zirimo ibikoresho bigezweho library computer nshya rabu nshya ndetse rikagira n'igikoni cya kijyambere kandi abanyeshuri babagaburirwa indyo zitandukanye umunsi ku wundi ngo no kuvuga ngo barahinduranya mu kiciro cya secondaire ari cyo bagufitiye amashami yose ya science akiyongeramo na accounting ikindi kandi administration nshya yashyizeho uburyo bwo kurera abana bushingiye kuri discipline yo ku rwego rwo hejuru kwiyandikisha rero birakomeje mu byiciro byose wakenera ibindi bisobanuro yagana icyicaro cy'ishuri mu Kiyovu Rugunga cyangwa yahamagara kuri nimero kanitonde cyane ni muri umubyeyi fataga karamu 0799 gatatu gatandatu gatandatu kane rimwe karindwi iyi nimero ndayisubiramo kugira ngo ni ufataga karamu yitonze ni 0799 gatatu gatandatu gatandatu kane rimwe karindwi cyangwa ugahamagara kuri 0788 00 7454 iyo ni groupe scolaire APE Rugunga nizere ko hari igihe uvuga ati ngewe nabuze ishuri njyana hamwe umwana wanjye buryo ari igihe utarakurikira BTN ngo wumve nimba ikigo runaka gishobora kwakirira umwana APE Rugunga rero barakubwira ko gardienne primaire secondaire imyanyira cyahari ubwo uraza gusimbukira ugende wandikisha umwana wawe maze numara kwandikisha umwana wawe yige ahantu hari ireme ry'uburezi yige ahantu hari discipline buryo ushobora kugira ubwenge ariko nta discipline ufite burya ubwenge wapfuye ubusa kabisa APE Rugunga rero akubwira ko discipline niyo ya mbere ibindi bakaza kwigisha ariko discipline yaje ku mwanya wa kwanza kabisa nziko abantu bose bakomeye mwuno mujyi wa Kigali bagiye biga muri APE Rugunga APE Rugunga bayivuga imyato ubwo uraza kwerekereza y'umwana wawe kugira ngo werekereze muri APE Rugunga baguha umwanya muri gardienne primaire na secondaire ubwo rero reka tubabwire ngo erekereza umwana wawe kuri APE Rugunga turacyari rero mu kiganiro BTN Morning Life ubu ngubu ni sambiri n'iminota 10 isambiri n'iminota 10 muri studio za BTN TV ariko reka tukubwire ngo burya ubutarya buri nanura katwitaba uyu muntu twumve BTN allo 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 gabanya televiziyo yawe gabanya televiziyo yawe ubone guhamagara nayigabanyije nayifunze uri nduherereye he nitwa Saidi mherereye Kimironko Saidi uherereye Kimironko ikibazo cyawe ni ikihe cyangwa igitekerezo cyawe ni ikihe nifuza kubonana nawe kugira ngo mbe nabonana nawe urashaka kumbona Yari watega kamoto mu kanya saa tatu nsohotse mu kiganiro ukasanga hano kuri BTN kuko nta muntu nyenakirira mu rugo iwanjye ngwino hano kuri BTN rwose urahansanga reba uge umumotari urafata wese akuzana inkuza mu mujyi uraza kumanuka kuri rumbo gusa n'ugana Nyabugogo mu gahanda nyine ko hepfo nugera kuri Kenga yitwa Beta ubwo urawagize kuri BTN kuri Beta ndahazi ya uramanuka imbere yaho gato urabagize kuri BTN kuri Beta ndahazi uraba wahageze ubu ngubwo ariko nturenze saa tatu aha ngayo nguko rero reka nkubwire ngo iyo ushaka usanga no ku kazi mu rugo nta muntu usanga mu rugo buriya na papi ari papi inshuti yanjye ntabwo aragera mu rugo wanjye mu rugo wanjye buryo agomba kuba abana n'umugore nta bindi bindi n'amasahani n'indebe abandi bashyitsi ubwo ngubwo duhurira mu bihe by'ibirori reka rero nkubwire ko ikiganiro BTN Morning Live nimba uri mu rugo utagiye ku kazi genda ushakisha uburyo kiwaye shaka imibereho maze kugira ngo uze kurwana n'ubuzima reka twitabe uyu nguyu BTN allo mwaramutse neza ahubwo uri burayi se mwiriwe kari burayi mwaramutse uri nde uherereye bahiga ubusa uherereye he yego mu murenge wa Rugerero yego kagari ka Rwaza yego gabanya televiziyo yawe ariko ndikumva iri kufite nk'umuharenge cyangwa uyihunge eh yabe nari mfite ni ukuvuga ngo bino bya mituweli byo kwimura abaturage nk'ubu wari utuye nk'ahantu kwimukira mu kandi kagari noneho ushaka kwiyimuza kugira ngo aho wimukiye nyine abariho ubarizwa yego
narimuye biranga barambira ngo mu mishyure mitiweri y'umwaka uza utaha umwaka nari ntuyemo nayo nayo nawishyuye none wa mwaka ushize nibwo ningiye kwishyura barambira ngo bagari barambira ngo nzaze mishyurira aho ngaho uraza kujya ku murenge ujya ku murenge ubibwira umuyobozi w'umurenge noneho nubibwira conseiller buriya umuyobozi w'umurenge ni conseiller conseiller araza kuguha ubusobanuro sawa sawa yakoze nawe yaragira ati bitondo cyiza wakoze wenyine burya na ntore itungurwa bijya biri ntore gatungurwa kaburi byo ukora burya nta buri ntore agura mayugi ari ntare agura mayugi kabisa nta ntore itungurwa kabisa yaragira ati gitondo cyiza wa musaza turakwemera munyemerera iki buriya ya murambeshya ngo turakwemera bamara kuguta mukango te wapi wapi I katwumva uyu nguyu BTN alo Halo. Aha, ni akwiyumva kabisa ngo aragira ati katurebe message ari kwandika ngaha. Agira ati Jonathan Imana izaguhembe kuko uvugira neza abaturage murakoze kabisa naragerageza burya no kugerageza. Yaragira ati mwaramutse nitwa Umugisha Janvier twakoze mu materasi mu karere ka Kayonza umurenge wa Gahini akagari ka Kahisi site ya Kageyo ariko kugeza maginga yatumaza amezi abiri n'igice tudahembwa bingana na ni na makinzi na tandatu abanyeshuri baracyari mu rugo mitiweri nti turayitanga kandi twarakoze n'ukuri mutuvuganire wo mushinga witwa Sidati batwishyure murakoze Sidati mwishyure kabisa abantu bajye ku ishuri kabisa kambite mbigenza gutya ntari nibagirwa ndebe uyu muntu witwa Umuyange Jean Baptiste n'umunyamakuru wacu Umuyange Jean Baptiste BTN TV Umuyange kamushake kabisa okay Umuyange namubonye Umuyange fasha abaturage kabisa nimero nayo kanyishake nibakubite nibakubite kabisa maze Umuyange akurikirana ikibazo cy'abaturage kabisa kuko byabibabaje aho umuturage ashobora gukora yamara gukora ntumuhembe utamuhemba abana be bakagira gute bakabura uburyo bajya ku ishuri kandi ababa bari kujya ku ishuri yaraguhaye amaboko yawe ugakora yamara gukora nta ntugire icyo umufasha kabisa reka nkubwire ko iyi nkuru tumaze kuyikubita umunyamakuru wacu witwa Umuyange Jean Baptiste Umuyange Jean Baptiste hamagara uwo muntu Umuyange muvugane ubu mambo kwisha byarangiye ni ukuvuga rero ngo aho uhereye hose nimba urenganywa n'umutegetsi runaka kaba mutari kubyumva kimwe duhamagare kuko nicyo tubereyeho numara kuduhamagara maze tubaze uyu muntu cyaguhora cyangwa cyakuziza yarati muraho dufite ikibazo mu karere ka Rubavu ingurane ku muhanda Rugerero byahe buhoro batubeshya ingurane na n'ubu mudukorera ubuvugizi tumenye neza ikibazo gihari reka nabwo mbite nkubwereza mbeta kwereka uburyo tubigenza tubizirikira ahangaha wa musore wacu witwa Jacques I Rubavu Jacques tuyishime iyi ni BTN TV Jacques tuyishime tumushake ahangaha Jacques Jacques BTN Rubavu arahita guhamagara kugira ngo icyo kibazo agikemure mu maguru mashya ariyo ni urebe ukasanga rimwe na rimwe abategetsi barenganya abaturage mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko bitagakwiye ko umuturage nimba tuvuga ngo ari ku isonga BTN alo alo mwaramukanye mahoro ego ni kuri BTN TV wageze ego alo witwa nde uherereye he nitwa Ishimwe Sandrine yego Sandrine uherereye he ego uherereye he mu ntara y'amajyepfo none se kuri ubwango yego mbiri kugenda gute ntabwo uri kumwe Ishimwe Sandrine umva tutari kumvikana ngo uraza kwandika message amatam mama sa cyangwa ibiganza bito byimisha umwana
impengeri kadushaka kuryo ki iyi nimero tuyikubita umunyamakuru wacu witwa Jacques Tuyishime irubavu kugira ngo afashe aba baturage ngiyo aha nokuvuga rero ngo iyo turi mu kiganiro kw'ikingiye kiburya abaturage nibo duha rugari kugira ngo bagire icyo bivugira bagire icyo bashobora gukora ese abashora mari mu turere dutandukanye tw'igihugu bashobora gufasha igihugu mu bikorwa by'iterambere niyo ngingo twari turiho ariko reka tuyimukeho twigira mu bakozi bo mu rugo abakozi bo mu rugo mwino minsi bari kwitwara nabi niyo ngingo tugiye gutindaho mu kanya gatoya kuko amakuru yo hanze ntayahari aha amatara ni top milk nubwo ndi kubona ntayo banshyira no kumeza reka amata ni top milk burya urayanywa buri umugabo ugira amahane ukavuga ati wapi ntamane zongera kugira waba udafite imihugo isaraye rwose igasararuka igahiti myiza kabisa na amata y'inka zirya ubwatsi bw'ubunyarwanda zitarya imitumba kuko burya inka yonywa amata y'imitumba amata zari amazi wayanywa kumva ntago afite aya mata ya top milk ndayandi mata meza meza cyane kabisa ushobora kunywa mu mabutike yose uyasangamo nubwo abanyeshuri batangiye mashuri ushobora kupfunyikira umwana ugafata ambalaje ugashyiramo amata ugambwa ati jyana uje ku ishuri saa tatu neza kugera uze kwegera meza maze winywere top milk maze umwana anyweye top milk ntabwo ashobora gutsindwa umugabo urya anyweye top milk ntabwo agira amahane umugore anyweye top milk burya yakira umugabo neza yatashye top milk rero yifate uyimwe maze uzatubwira turya BTN murabeshya kabisa ngaye ngukore tugiye mu cyiciro cyacu cya kabiri cy'imyitwarire y'abakozi bo mu rugo kozi bo mu rugo ngo niba dusiga mu rugo badusigariye ku ngo ariko reba ibintu hashya imyaka 30 ukabisigaho umuntu utazi turaza kugenda duhindura imyumvire reba ibintu hashya imyaka 30 harimo n'abana bawe kandi nta kiryo yakuruta abana ugafata inzu yawe ugakinga wamara gukinga ukagenda ukamusigira abana ukambwira ati sigara n'abana anga uriya twe twabaye muri za Canada kugira ngo ubone umuntu ufite umukozi mu rugo ni ibintu bitoroshye ariko hano muri Kigali umuntu wese uteye imbere gatoya yewe n'udafite akazi abakeneye umukozi mu rugo umukozi no kugira gute ntabwo ndi kubavana abakozi ariko ushatse bareka gutunga umukozi mwino minsi hari inkuru ibabaje ya hariya ntuye ku Gisozi umumama yagiye ku kazi azingwa asize umukozi mu rugo umukozi afata ibintu byose byo mu rugo televiziyo ajya no kumanura antenne hejuru ibaza ukuntu umuntu yari yiteguye aragenda amanura antenne ya televiziyo hejuru agenda afata rarunje agenda afata televiziyo agenda afata byo dekodera ashyira mu gikapu afata imyenda nyirabuja arigendera indi nkuru iri hakurya hafa umukozi agira gutya acurisha urufunguzo amaze gucurisha urufunguzo aragenda yiba kwa shebuja ariko asiga naroza umwana wo kwa shebuja ninde usigira umwana wawe ninde usigira inzu yawe mwino minsi k'iminsi yabaye mibi ninde wiyumva musigira umwana wawe ninde wiyumva musigira inzu yawe ubona umukozi ku Gisozi aho ngaho wibye uwo mukozi yari ibye unamubona ari gushakishwa yibye televiziyo arangije bari imyenda ya nyirabuja niwe agiye amanura ni antene hejuru witwa Clarisse wamubona ubwo ngubwo ahita ahamagara kuri iyo nimero iri aho ngaho 0788633405 niwo mu Ruhango ariko ashobora kuba ataragiye iwabo aha rero nibyo tubabwira umunsi ku munsi umukozi wo mu rugo usigira ibintu byawe ninde nimba umuntu ushobora kumwizera akagenda agacurisha urufunguzo yari yaracurishije n'urufunguzo uyu nguyu nawe yarangiza agasukurura ibintu byo kwa nyirabuja agapakira igikapu akirukanka ni uku Gisozi uwo nguwo muri Kanyinya hano mu kagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi ninde usigira inzu yawe burya nubwo tugenda ifunguzo ashobora kugenda akazicurisha ubu kajya wibwira ngo urakinze kandi wamara kugenda ahubwo agakingura agasokorora ninde usigira inzu yawe ninde usigira abana bawe ese abakozi bo mu ngo ni ikihe kibazo bafite mwino minsi
burya nje iyo nkubonye uri umukozi wanje ufite agakungu n'abandi bakozi ndakwirukana nkaza nundi kuko agakungu niko kavamo ibintu by'ubujura niko kavamo ibintu byo guhindura undi mitekerereze none iyo ufite umukozi w'umukobwa ukajyubona ari kugenderwa n'abahungu burya abahungu bashobora kuba ari amabandi iyo bakazacunga wagiye ukazi bagasokorora bakagenda kandi Kigali twimuka umunsi ku munsi murashobora kubona upakiye igikapu akibwira ko ari umuntu uri mu gipangu aho ngaho wimutse ariko nimba abakozi bo mu rugo mwino minsi bari kwitwara nabi ni ikihe kibazo bafite murongo wa telefone urafunguye uwo aho utuye abakozi bawe bifata gute ese umukozi ndifata nka nyirabuja bura rero hari ikintu kitwa abakozi bo mu rugo mujye munabitondera mwebwe aba bakoresha burya hari ibintu bakora byinshi mutari mu rugo hari iwanyu kabone nubwo ufite kamera hari ibintu byinshi bakora umaze kugenda mu gihe ku kazi hari ibindi byinshi basigara mu byinshi bangiza bitena no halo yego waramutse neza ukurikiye ikiganiro yego iwanyu ni hehe aha aho rero niho reba ukareba rimwe na rimwe abakozi bo mu rugo bamwe na bamwe ariko ntabwo ari bose bafite ikibazo cyo gukorakora uyu aragira ati mwaramutse ni Chantal Kimisagara biterwa n'uko wamufashe hari bamabuja batishyura nabyo bigarukeho yebwo ni umukozi wo mu rugo nawe kuvuga ngo banyirabuja ntibishyura bitiye nalo halo zamuri ijwi ryawe waramutse neza amahoro y'imana abane nawe nawe ni manzi bugesera wa mushuti wa yego manzi aba reka turebe ku mpande impande zose turazirebaho reka turebe ku mpande y'umukoresha n'umukoreshwa kuko uyu mukozi ashobora kubitekera bitewe n'uko yambuwe oya uyu yari ahamaze ibyumweru bibiri n'iminsi ingahe urumva ukwezi kwari gutararangira uwo ni ubugegera n'akageso kiwe yego ariko noneho hari n'abakoresha nabo batameshe buriya nkunda kugukurikira cyane cyane n'amakuru avuyemo nkunda kugukurikira yego mbona uri umuntu w'umugishwa nama kandi urakuze njyewe ndakuze nanyuze no mu bihe bikomeye cyane kutajya inama n'abantu burya kiba ari ikibazo kinakomeye cyane nigeze kubyumva ho ugatoya ku makuru yawe ku mateka yawe uyavuga yego ariko izi mpande ebyiri tuzi rero nk'ubu njyewe ndabafite nanjye abakozi bo mu rugo yego ariko ntawurahoha uwahoshye kubikora y'ibyo bibiliya n'igitabo cy'indirimbo uwo ndavuga ntajyana nakizwa ni byiza yego ariko tureba ku mpande zombi ariko wowe urumva uwo ni ubugegera sangawe ni ukuvuga ngo ni igisupusupu cyaje kise umukozi wo mu rugo kandi ari igisambo yego naho ubundi wakabyara we saba dusigira ingo nyine nibo babo dusigira abana yego hari naho umara kugenda agakubita ifiriti nyine arimufite twamara kugenda agateka ifiriti n'umuresi nyine niho umara kugenda akambara isima ihubwo akajya ku muhanda ari kugira ngo yerekane amatayi uwiteka rero aturengere naho ubundi hatari uwiteka twese twamwara umurinzi yaba arindira ubusa nuko akabyara sawa umunsi mwiza urakoze cyane katwumve n'uyu nguyu bitiye nalo waramutse uriya mukobwa wibwira muzi ntabwo muzi ya Jeff amutugaruriyeho kugira ngo abantu baze kureba niba ari umuntu muzi tuze kumubwira ribi mukamate nguwo wamubonye kuri televiziyo namubonye mbega umukobwa uriya ni igisambo ahubwo gikabona aho mumubona kabisa uwo nguwo yibye televiziyo ayishyira mu gikapu ayifata imyenda nyirabuja ashyira mu gikapu ndimo ndamureba aya ni umuntu w'igisambo ntabwo ari darimoni arimo n'ubudayimoni njye ubwo nange ndi umukozi wo mu rugo nawe uri umukozi wo mu rugo ukorera hehe ariko ubu ndumiwe urumiwe ndi hano Kabeza Kabeza se we mu rugo iyo uri mu rugo wumva ufata abana baho nk'abana bawe umva ni abanye aba ari nk'abanjye nange mfite umwana nawe ufite umwana ariko ukaba uri umukwe miyarize gatoya
wongeri. Eh. Ndamumva amabera akomeretse. Kabisa. Nukuri kw'Imana ari kuyu nguyu wararezuri ya mukobwa. Iwe ni umunyoni yapakije televiziyo amano n'antena ayijyana kabisa. Numunyoni kabisa. Ariko aba yari umuntu umuzi ubwaza kutubwira ati uyu muntu ndamuzi. Umva turi mu mushakisha bwo mwamuvuza izina turagenda tubaririza kabisa. Umva ashobora kuza guhindura amazina ageza anakiyita wenda mami cyangwa akiyita Jacqueline wenda ntiwamenye. Urakoze cyane iwe jya ufata ibintu byo kwashuja neza. Asante sana reka twumve undi muntu BTN allo. Allo. Gabanya televiziyo yawe. Narenga ruti hano Kayonza. Yego. Uyu mukobwa no kumura kwifotora na kwari nibandi. Uya numubandi uriya numubandi. Yaramaze ibyumwe bibiri n'igice. Ariko hari n'abamabuza nabo bagira ibibazo byo kudafata neza abakozi kandi umukozi ntekeza ari umuntu wabukomeye. Yego. Umusize ku mutungo wakora imyaka 10-20 ukamusigira abana wabyaye ngo asigara barera. Warangiza ntiwifuze kuba wamuhura. Ahubwo ibyo nibyo wagombye kubanza gutekereza umuntu ugiye gusigira imitungo yawe ni muntu nyabake se afite ubumuntu. Warangiza ibihumbi 10 wavuze kumuhemba ntunabimuhembe urumva uhita umwongerera no kuba yakugira nabi. Ushobora kujya afata abana akabazirika. Akabazirika wagiye kukaza akabanaganika. Yego. Amata meza kaya wakajya mu kirama ati ngeje kumva inkina mito. Eh. Bila de Rwanda. Ana bakajya fatu kwana bakatuzirika. Eh. Bakatukubita amazi ko kuzirika ngo kukaya amazi. Tekereza. Ahira bakapakinga na matakira n'umureti umwana rwaramo aragenda umwana arwaramo za bwacya hanyuma hazi ni mugambwa ati oya wowe wota kubeta ati uyu mwana wawe baramubaza ariko kwa runaka bamuru nta n'ukuntu amufata bakajya mushyira mu ntebe akajya kwisambanira akajya kwisambanira buri ibonye ibintu bibera mu ngo zifite abakozi bamaze kugenda wavuga ati nta mukozi nzatunga. Umwana baravuga undi mugwa mbwa ati umwana baramuroze undi mugwa mbwa ati oya umwana wawe ni bwanyi. Ariko umwana bamubirika hanze tuzirika inkoko cyangwa itungo. Ayo mata ntayanywe n'iryo intwari ry'umukobwa akarirya akahamagara shereba akaba barimo barya bibera aho muri saro. Bari no gusambana muri saro waruhiyeho. Urakoze cyane. Urakoze. Katwumve n'igitekerezo cy'abandi bantu. Ubonye ibintu bibera mu rugo mwamaze kugenda mwa bosi imwe ntabwo watunga umukozi. Biti nalo. Halo. Ndagukata. BTN allo, gabanya televiziyo yawe. Gabanya televiziyo yawe. Yego. Yego, uri nduherereye he? Nange ndi kuri televiziyo kuri BTN. Yego, umukobwa uramuzi? Oya ntabwo muzi ariko ikibazo cy'abakozi bo mu ngo ni ikibazo pe. Yego. Urebye. Uh-huh. Ahubwo se utamusize mu rugo ngo utange yaguciye inyuma yabaye nyir'urugo. Umugabo ari kumuririmbisha rwose rwahanye inkoyoyo. Mburi ya chiza kukiru mkozi wa sambanya na sebu ja uriya kureba bjo nyinu itumenya ngo bimuntu barasambanye byanga bikunda. Cyane rwose ugera mu rugo bakureba ni sese mwana kuko akikoko mu gikorwa cyakira hari yo kwibaza niba uri. Ubwo rero abagore ni mwije kubaho nta bakozi mufite kuko abakozi bazaza kubakorera ka munani. Yego. Nakoze cyane. Katwumva uyu muntu wundi BTN allo. Halo. Yego. Waramutse neza. Amakuru ni meza. Uri ku Gisozi? Twabonye nimero. Yego. Bavuga hari umukobwa ngo wapfirye. Wagize gute? Wibye ngo wibye ku Gisozi. Yibye ku Gisozi mama witwa Alfonsina.
Uramuzi uwo mukobwa? Okay. Yeye muri ako gace. Yego. Iyo nimero niyo ngiye uzayihamagaraho rwose. Umukobwa atwaye televiziyo amanura anteni hejuru, amanura imyenda ya nyirabuja mu cyumba, agenda akingura icyumba ajyana ibintu by'agaciro. Sawa sawa. Aha. Umva, ikibazo cy'abakozi ni ikibazo gikomeye cyane. Yagira ati mwaramutse, ni Chantal Kimisagara. Biterwa nuko ntabwo ndi umukozi wo mu rugo, ahubwo hari uwo duturanye yaramumazemo amezi ane, nanjye arabonye ntabara, ariko agahora murindagiza. Uretse ko yamuhamagariye ubuyobozi aramwishyura. Urumva n'abakoresha nabo barindagiza abakozi kabisa. Bitena no. Yego. Uramutse neza, zamura ijwi ryawe. Yego, ni Clementine. Clementine, uherereye he? Ndi hano Kicukiro. Kicukiro, abonye uramukozi wibye akazi sahura urugo? Yego, namubonye. Yego. Nandi gushaka kuvuga kuri icyo kibazo. Cy'abakozi wo mu rugo? Cy'abakozi wo mu rugo. None se ya makampani yabo abareberera, abahihe, abari gani? Buriya, sinzi, nago wenda kampani twayirebaho cyane, kuko buriya umuntu nyine ni umutima wiwe. Umuntu uri mugari cyane. Abantu benshi bavuga ngo umuntu ahemuka bitewe n'umuntu abana nawe uko ameze. Ariko buriya guhemuka n'umutima w'umuntu. Kabisa. Ndatekereza nubwo bavuga ngo hari abantu ba nyirabuja banira nabi abo babana mu rugo, abo bakozi babafasha wenda bigatuma bashobora kubangiriza. Ariko mu Rwanda hari amategeko nyine areberera buri umwe wese n'akazi akora. Umuntu abaye yagufashe nabi cyangwa satana ngo amafaranga wakoreye, hari uburyo leta ishobora kugufasha ukaba wakishyurizwa, ariko udakoreye nabi umuntu ubana nawe, utagiye guhohotera umuntu. Abakozi bo mu rugo b'ikigihe rero niba abantu ushitugaye ibana nabo, ugasanga ntabwo ashaka kumubwira ikosa yakoze. Yakareka rero abagore, ni ukusiga kuba wamungani twikorera imirimo yacu, Imana tugira neza tukabona ubwo bushobozi. Abo bana tugira mu rugo, kuko buriya abantu benshi bashaka abakozi kubera abana batoya bafite. Ni ugucana ku maso abantu b'abamama mwino minsi, kuko abakozi bo mu rugo ntabwo boroshye. Ntabwo byoroshye, birakomeye, ariko abagore benshi bige kubaho bimenya, banakora inshingano z'urugo rwabo, be kumva ko kugira umukozi ari iterambere umuntu aba afite, kuko hari abantu bashaka abakozi atari nuko wenda bafite ako kazi kabagota gatuma badakora imirimo yabo yo mu rugo, agira ngo yigire uwo hatari gusa. Yego, rero ni ukwiga kwimenya, ni ukwiga kwibana. Urakoze cyane. Abakozi bo mu rugo cyabaye ikibazo gikomeye cyane. Bitiye nalo. Halo. Yagiye. Yaragira ati nitwa Janine, ndi Musanze. Hari igihe ikibazo abari abana ari abamabuja baba batabitaho. Oya, ntabwo ari impamvu imbwo wakicugira amaze kubidusobanurira. Clementine, bitiye nalo. Halo. Oye, iyo utinze ndakukupa ngafata undi. Bitiye nalo. Uramukanye amahoro? Yego. Uri umumabuja se cyangwa uri umukozi wo mu rugo? Uri umumabuja. Wabitewe n'iki? Wabitewe n'iki kutamugira? Oya, abana barakuze. N'akazi nange ntako mfite ubwo nzajya mbyikorera. Ariko udafite abana wumva ko gutunga umukozi ari ngombwa? Oya, ntabwo ari ngombwa, abagore nabo bajye biga gukora akazi. Kuko kubona umugore udakora ngo avuge ati nagiye gushaka amafaranga, atabasha wenda koza ibyo byombo mukorope. Yego. Ibyo ku byo mu rugo wenda niba atabasha nko gufura, ajya ashaka umuntu umufurira rimwe mu cyumweru. Yes. Ariko bya bintu bisanzwe byikorera, mbega nabyo biba biteye isoni. Ega, burya n'umuntu mwabanye mu rugo burya wawe urimo umugore n'abana arigeza n'imico mibindi. Cyane rwose. Gusa nanone n'abakozi rero ariho bamabuja babi, ugasanga nk'umuntu ateka inkono ebyiri. Yego. Umukozi arya akawunga n'ibishyimbo kandi ariwe wabitetse. Ya nyama ntayemerewe, ya firiti ntayemerewe. Nkanye nkunda isamake, akavuga ati wora ry'umurizo cyangwa ntacyo urya, wowe genda. Ahubwo nkunda ibishyimbo, ibishyimbo
kawunga n'ibishimbo tekereza umukozi uratukura umugati we ntago yemere kubona aharyama ni nko mu kiraro kingurube uri kuri televiziyo uranduzi hari umabuja wifata gutya ati iyo myenda gutayifuze wowe ko yagize gutya ari kwigira gutya ukabimwereka nyine agihari burima no mu cyubahiro eh no mu cyubaka mukuru kirebo urabona ko utabikoze neza mu kinyabupfura yego ariko uraraza umuntu mu mvura arabyuka saa 10 n'igice arabyuka saa 10 n'igice uramutoteza kandi nawe afite ubumuntu n'ahandi umuntu arakara kamera n'inyamaso agakora ibidakorwa iyo nyama ni filiki n'umuntu akabyifuza n'ukiri waba mu cyaro mvone byiri mu rugo eso ngiye kuzakora kampani yo kwigisha abakozi uburyo bagomba kubana bashebuje yego nyine bashebuje nkajya mbigisha uburyo cy'umukozi agomba kubaho ubu se ko tuza databuja katwuba umukozi ngo njyewe umumabuja njyewe ntabwo nshaka umukozi uryama ngo baryamye ibiki kandi wenda akazi yakarangije ariko ntiyatuma anaryama ngo ahumeke ntamuha agahenge reka reka ngo niba akazi karanze nawe agenda aryamye waruhuke hanyuma aze kubona uko aryama cyangwa se niba urugero umugabo ataha bitinze umugore ntakora yirirwa mu rugo umukozi arateguye atereka ibintu ku meza ngo uwo mukozi arahari yicaye paka ngo aze kwandurura umugabo amaze kurya urakoze cyane kandi wa mugore yaryamye no ku manywa ntabwo yakwandura umugabo ntabwo aricaye yari kureba amafilime ngo dusobanuye kureba ko atashyiraho ari yatungaho kuraho atungaho bigutwaye iki ukabishyira ku ruhande wa mukozi akabitura mu gitondo ajya kubyoza ubuzima bugakomeza urakoze cyane umukiriya ni umwami nimba nawe wakira abakiriya umukiriya ni umwami hari abari kuvuga ati dusubize iyo foto kugira ngo tuze kureba uyu mukobwa turi kubona tumuzi wasanga abonetse Jeff dukubite rero foto wowe ubona ikiri guhindura abakozi bo mu rugo imitekerereze ari iki ese ni iterambere ese ni ugushaka amafaranga cyane ikiri guhindura abakozi bo mu rugo ni iki ese wowe iyo usigiye umwana umukozi wo mu rugo umwana wawe cyangwa imitungo waruhiye imyaka yose umusigira nde ese abagore nta buryo mwagombye kwiga uburyo mugomba kwikora akazi kanyu ko mu rugo nkuko uyu hari umuntu wakicukira duhaye ni Clementine uburyo ushobora kwikorera imirimo yawe yo mu rugo wazagenera igihe cyo kujya kumesa ugahamagara umuntu akaza akagufurira agataha akava mu rugo iwawe ibi byose rero biraterwa n'iki ninde ushobora gusigira umwana wawe kumva utekanye hari umuntu warantumye umukozi mbikira no kuri sitati maze kubona uyu mukozi wibye ndavuga nti nta mukozi narangira umuntu ataza kunkoraho ataziba akavuga ati afatanyije n'uriya musaza yaragira ati ababosi b'indaya nabo mubavugeho kuko barabangama ngo ababosi b'indaya b'ibiraya akazana nk'umukozi akajya muraya ubosi w'ikiraya bitera alo uyu ni umusharata kandi umusharata ntabwo ari mwiza kuri televiziyo urahamagara ukakwitaba ugatanga igitekerezo cyawe yaragira ati ababosi b'ibiraya barahari benshi nanjye bose ajya nk'abakaba ku mabere wazamureze kuri ribuse ko ari hotel wajya mukabakaba ku mabere tekereza garamukabakaba yaragira ati ngewe yasanze ndyamye mu gicuku arafumbata arahita birangiza umubosi ngo umubosi hari igihe umuntu aza n'umukozi agira ngo ni umukozi ari umugore we yizaniye btn alo alo ngewe nguyu ni umusharata nawe ntari gushaka kugabanya televiziyo ye btn alo yego ndamutse neza uri umukozi wo mu rugo uritonda cyane kusetse ikibazo nahuye nacyo yego bosi niwe wakubangamiraga mama witonda witonda cyane rwose ukijijwe ariko afite umugabo mubi w'indaya yagusambanyaga umugabo uyu naryanze weho ngo ahimba imitwe yo
yo kubyuka nijoro aragenda pa nibara zipaki nibara zijundi mu nkweto ziwe afata mu nkweto ziwe azikura mu nkweto z'umugore n'iz'umwana we iziwe arakwanga zabuze mama mu gitondo aramya ngo mbyuke ngo nteke inshyimbo ngiye ndebye inkweto z'inyo muri stoke mbona nazirimo noneho ikintu kimenye nazirarana ariko uwo munsi arazifasha zishyira ku muryango waho ndara kugira ngo yerekane ko ari wafunguye kugira ngo yerekane ko ubwo ngo nararanye ikinyuka ntajya nazirarana neza abantu ariko ku bw'amahirwe afite umugore yarakirijwe warantemba amafaranga yanjye nyine ndizenda ariko ntabwo yagusambanyije waramunaniye uyu naramunaniye waramaze uramunanira ajya ukomera ku busugi bwa umuntu w'umukobwa akomera ku busugi bwe umukobwa ntabwo yigira nk'ubunyobwa bwabo ndi bafata ku muhanda nyine yambonaga nk'uko ndagaturage kagakenye akumva hari n'ingemera nyine birako ubu suherereye hehe yongo nibereye mu gatsata mu gatsata ni ufite akazi se yee sabura koze cyane nda kwa abagabo bibiraya bagabo bibiraya bitiye naro yego uramukanye mahoro yego na ibonye ingingo muri ho yego nanjye ndi umukozi wo mu rugo witonda ariko uri umukozi witonda ariko hagata nge nditonda cyane nditwareka hagata ho navuga no kuba natwe abahungu abakozi bo mu rugo b'abahungu ko mutabavuga uburyo tubanye na ba mabuja nanyo ku buryo se barabafata nabo mukabaririmbisha banyo ku buryo yagiye abwira ati ndirimbisha utaririmbisha ndakwirukana aho sibye ko natwe tuba twarakomeye ku bumanzi bwacu tekereza ku izina ry'Imana namwe banyo ku buryo yarabwira ati niyimbishe niyimbishe umva naho ubundi twa umva badukoresha amakosa burya ari jya bafite ibirwara ahubwo bya karabutaka byamuzunze bamara kumuririmbisha nabwo gahita ufatwa n'ibirwara cyane kandi kubona amafaranga byivuza wapi umumabuja arava muri dusha akaza akakwambarira ubusa ukabura ukugira nawe intama igahita izamukuvuga ati iyi ntama yarananiye kabisa nifume ugahita uzura umugara oya nyuko bujya akasuka muri dusha yambaye ubusa yabunuje ukabura icyo ukora rwose umva ubwo ba bosi ntabwo baba babizi ntabwo ba bosi baba babizi none se ubwo ugiye kubivuga bosi n'urukundo bafitanye yagira ngo uri kumuteranya ubundi se bateranye umugore n'umugabo icyo gihe nyine ukuramo akahe karere cyangwa ukitonda urakoze cyane urumva ko n'abagabo bafite urumva ko n'abasore bafite ibibazo ibikwazo kabisa byinshi bitiye naro aha mabuja bambara ubusa nanjye nawe njyamo nambara ubusa kabisa urumva katwumva uyu nguyu bitiye naro halo halo nawe nyoko ujya yambara ubusa halo halo yego nakumva gabanya televiziyo yawe halo halo oya ntabwo wakiyumvira kumva televiziyo halo wari usi utari kwigabanya televiziyo byakunda ntabwo bishobora gukunda reka twumve undi bitiye nalo halo halo yego namuse yego yego ni kuri iyo ngingo rero yego abamabuja ntabwo babanira abakozi ariko abamabuja babangamira abakobwa mbese ari abamabuja basambanya abahungu bakoresha koko nawe barabyemera oya si n'ibyo hari igihe njye hari ahantu nakoze 2021 aha imuhanga naratekaga namara guteka naratekaga ibindi byose twaba turi buteke nk'inyama akaza akazitekera mabuja kari uza kuzifiritiza bya hatari akaza akazitekera nibura se akaguha n'ubwo yazitekeye akaguha amaye nka rero ubwo nategura nkategura ku meza ariko nyine ibyanjye akambwira ngo mbisige mu isafuriya bari ababosi b'abakene abo ngabo ntabwo ari ababosi ni ababosi b'abakene abo ngabo baba ari inyamaswa ni ababosi baba barakizi baba ari abatindi nyakujya ariko hari undi nyine akubibonamo nk'umwana we niba ari ku meza mugasangira ikintu cyose nyine uwo nguwo aba yafashe nk'umwana we ariko ikibazo ni wagufata nk'umwana nawe ukazagenda ukagihuza umugabo we ukajya umushyiraho amaguru ikibazo ni uko wagufata nk'umwana we warangiza ukamenyera umugabo we ukamumenyera oya iyo bigenze gutyo nyine iyo usamara noneho umugabo we nawe ari ikiraya muhita mugenda abagabo benshi b'i kigali ariko iyo witonda oyiba
abagabo benshi b'ikigari ko turi biraya nanjye nishyire mataha kubona bavuze nuko turi ni biraya akagukora mu mabere kabisa uri umukozi wo mu rugo umugishoboje akagukora nko mu mabere uri umukozi wo mu rugo eka ndabona amasaha baduhaye ageze aha kadufata wanyuma twigendere tumbwira ngo salama yego hello yego uramutse neza yego gabanya televiziyo yawe turi gusoza igitekerezo cyawe turimo turasoza ikiganiro aha katwigendere tubigenze gutya turekira aho ngaho ariko iyo nimero niyo yo gufasha wa musaza wo mu ruhango tuzajya gusura ejo nibidukundira tuzajya kumusura ejo kawunga amaze kwagera amafaranga turafite ejo tuzanzika tujya gusura wa musaza nzara giye kwica kandi ngafite abana ejo rero mu gitondo ubaye ufite umufuka w'umuceri ubaye ufite umufuka wa kawunga twakerekeza imanga tukajya gukorera imigisha kuko Imana ikunda abantu bagira neza reka rero tuve kwinsanganyamatsiko y'imyitwarire y'abakozi bo mu rugo ndetse n'ababosi ariko ni muri umubosi ukabusambanya abakozi bo mu rugo buryo uzapfa nabi nimuri n'umukozi wo mu rugo nawe ukabusambanya usambana na bosi wawe buryo uzapfa nabi abagore inama mugiriwe nuko mwiga kwikorera imirimo ugahamagara umuntu uza kugufasha imirimo yo gufura niba udafite abana bo mu rugo barerwa maze ugatunga urugo rwawe ugatunganirwa kuko nuzana umukozi w'igisha mwinyo uzashiduka muri gusangira umugabo kandi cyangwa mu gutwara bitewe n'urya azi kwiyandayanda mu gitanda ubwo rero nakugira inama yo kuba vigila ugatunga urugo rwawe kuko urugo rwawe ntabwo rutunga n'umukozi wo mu rugo ahubwo ni wowe ugomba kurutunga ku giti cyawe n'abagabo kandi mukabinyangamugayo reka rero dushimire Joseph Niyonzima rukubanga bw'ibyuma dushimira aho kurikiranye ikiganiro BTN Morning Live reka tukubwire ngo ibiganiro bya BTN byo birakomeje nakagaruka ciao ciao